Muri aka kanya turi kumwe na Abduru cyase Abdara Bicahaga tugwaye ikaze hano ku mbarutso ya demokarasi. Urakoze cyane mbarutso ya demokarasi. Hari amakuru twumvise ko ku munsi w'ejo uzitaba Ribu, bimeze bite? Biteye bite? Nibyo convocation nayibonye ejo nzitaba Ribu saa yine. Muri convocation bakubwiye iki? Na do n'ingingo z'amategeko nyine bavuze bashingiye ku mategeko, bashingiye ku mategeko bambwira ko ejo nzitaba, nta kindi kirimo gifatika nzingewe ubwo nizayimenya ngezeyo. Ari wenda hari icyo waba utekereza ko waba warangije cyangwa utayitwayemo neza kugeza aho bagutumira? Nta kintu ntekereza na gitoya muri ibyo, uretse ibiganiro asanzwe nkora nkuko ubizi, ubushinzi bigeze kumpamagara mu buryo bwo kuganira, banganiriza ku mavideo, bampamagaye mu kuganira ariko banganiriza ku mavideo, bambwira ko hariho byegera icyaha ariko bitaraba icyaha. Ubwo rero niho hariho byaba icyaha, wenda bakaba bikoreye dosiye simbizi. Ubushize wavuyeyo, uyu munsi nanone ugiye gusubirayo, ubu ngubu bwo nta bwoba ufite ko ushobora gufungwa? Ubwoba nabugira nte ko ngomba kwitaba nyine. Ntabwo umuntu ni umuntu, ntabura kugira ikintu ku mutima cy'uko nyine yagenda nk'abandi bose agaheraho yo, ariko nta n'ukundi byagenda nyine, uritaba nyine kiba kikaba nyine ubundi ahari abagabo nyine ntihapfa abandi. Okay, uramutse nk'ubu ufunzwe, wenda nubwo atari byo tukwifuriza, ni uwuhe butumwa wasigira abanyarwanda cyangwa se abagukunda mu gihe byaramuka bibaye, wenda nubwo tutabyifuza? Abanyarwanda icyo na ubutumwa mbasigira buri gihe ni ukubasaba ko bagerageza kurenga ibintu by'ubutututse, mbese ni ubumwe mparanira, ni ubumwe mu banyarwanda, ni ubumwe kuri twese, ni ubumwe mu butegetsi bubereye twese. Icyo nicyo nasaba abanyarwanda ko bagerageza guharanira, tukareba uburyo twagira igihugu cyiza, tukareba uburyo twagira igihugu kisimburana ku butegetsi atari uko abantu bave ku butegetsi kuko amaraso abanje kumeneka, kugira ngo nizo ngorane dufite, kugira ngo niko kaga abanyarwanda dufite, kuko buri gihe u Rwanda mu mibereho yarwo, mu mateka mabi yarwo, nuko utigeze rugira umutegetsi uva ku butegetsi ujya ku butegetsi wamubanjirije yakiri. Ibi rero nibyo nifuza ko twarenga tukagira ubumwe nyabwo, ni ubumwe buhamagara abanyarwanda. Nifuza gusigira abana bacu, abana banjye, abuzukuru banyu, mbese ejo tukazagira u Rwanda mu by'ukuri abantu biziye kubamo, umuntu agatunga, agatunganirwa, atari ukuvuga ngo aratunze ejo aramburwa, mbese abantu tubara mu bwoba ibyo bigiye gucika mu Rwanda. Ubutumwa ku muryango wawe? Umuryango wanjye niwo namaze kubagezaho ubutumwa, ni ukwihangana, barabizi turi kumwe n'ubu ngubu. Rero ni ukubabwira kwihangana, bakiringira Imana, ubundi kandi bakamenya kubana neza n'abavandimwe, mfite inshuti bazakomeza kubana nazo neza. Hari abagiye nkawe nibagaruka, ubwo wewe wakuvuze ko wenda witeguye ko wanagenda, hari ikintu waba usigaranye ku mutima wawe, icyo wenda wavuga kiri ku mutima muri aka kanya? Ibyo byose umutima wo uba uriho byinshi, uretse ko nanone utabisohorera rimwe. Gusa umutima wanjye buri gihe nyine utekereza u Rwanda rwiza, utekereza igihugu cyiza, kandi njyewe nagerayo nagaruka ko bizangendekera kose, numva ntazahwema guharanira ko abanyarwanda bagira ubumwe n'amahoro kuri reka tugushimire. Urakoze cyane.